ndera boneri na edizo na edizo eh amwe ngo ni boneri na edizo rwose ndaba ndabangiye eh mukanya eh akatebe kanya karabo kare hirya hariya no kubaho umwanya masanya hanze hariya ndebe eh hari ngi ibintu bungutse muri aya masaha 72 ashize ngo twongeye kuko nabo turahorana tuganira nabo icyambere ngo barebye ku maso baruhutse ugereranyije na ya mikino yabaga yigerekeranyije yo mu matsinda bakiniye ku wa mbere ku gicamunsi kwa kabiri bararuhutse completely urumva completely rwose kwa kabiri bakora umwitozo kwa gatatu bakora undi mwitozo ku munsi w'ejo ngo abasore rwose nabo n'imibiri ababwira ko biteguye mibiri nababwira ko biteguye icyo ne cyambere ba profeta mu irushanwa nk'iri ngiri niba mbyibuka neza ngira ngo ari hirari yakinye ni kwa kabiri ni kwa gatatu kwa kabiri urabyumva ya masaha 24 bafite icyo asobanuye iyo ni muri competition nk'iyi bavuga ko mbaho ma ya l'équipe ye ku ruhande rwe ndumva ariwe wari wagaragaje ibimenyetso by'uburwayi imyitozo bakora ndumva n'abaje bayingana nti imyitozo barimo gukora ni imyitozo ya pre-season cyangwa se imyitozo itegura match y'ibindi bintu bibiri bitandukanye ahubwo yati nkubwije ukuri ku bijyanye na pre-season ba switching off ni imyitozo itegura match kuri urwo ruhande ubwo ibisigaye ngira ngo ndumva twareba ku ruhande rwa Al Hilal nibyo Al Hilal ufasha amakipe abiri ukayashyira ku rupapuro muri ibi bihe Al Hilal ni favorite cyane ni waha ni favori urumva kubera ko ntago ari class imwe muri iki gihe na experience si imwe nshatsirana kongeraho ko ibenge ntago ari dariko urumva hano ku mugabane wa Afurika shehe yabitinzeho ni question ya competition gusa no guhatana na football amanota ntibayanganyije umwe afite 9-9 afite 7-9 yatsinze imikino y'itatu undi yatsinda ibiri yanganya umwe donc rutayizamu muri ibyo bitego batsinze byose yatsinzemo bitanu nimero 10 yakaba na kapiteni no kutinjizwa kwayo ntibinjijwe igitego na kimwe apere injijwe kimwe donc ubwo urumva binjije 9 pariko ntagari zimwe melas nkuko Gilbert yabivugaga bageze muri demi finale twese turabizi nta na kimwe cya kane cyabayeho ubu rumwe yari mwiza mu itsinda rye nibyo byamusabaga niyo mpamvu bahuye ahangaha bose bavuyemo ari aba mbere so reka turebere muka turahari ari ijambo dariko wavuze mutoza ni ekipe nziza ya Al Hilal navuga ko iri nko mu ekipe 15 meza muri Afurika kuri icyo cya experience ni ekipe imaze iminsi ikomanga kurenga group stage ya CAF Champions League ariko ntibikunje nko muri sezon 5 ziheruka ariko byibura yo igera yo buri mwaka igera muri group stage buri mwaka iryo tandukanye urimo navuga ko ni test nziza cyane ku ikipe ya PFC kuko n'ubundi ekipe bazahura nazo muri uru rugendo barimo kwiyubakira cyase barimo kubaka baganaho n'ubundi nizi ngizi za Al Hilal bageze amahirwe bahuye nazo na Yohano muri kimwe cya kabiri gikombe kugitwara n'indi achievement ni bimwe mu butumwa chairman yahaye uyu mutoza mushya amubwira ati ibikombe byose APRF ifite bya Sekafa ni ibikombe yatwariye hano ku butaka bw'u Rwanda kivuye hanze yaba ari n'indi boost yaba ari na motivation ku rugendo barimo mu gihe baniteguye no kuzakina n'iyo Simba bambutse ekipe nk'iyi ngiyi bakagera ku mukino wa nyuma bagatwara igikombe bakazakina na Simba kuri Simba de babonye imyiteguro myiza gusa challenge irimo nyine ni iyo fitness yabo bakini bashyashya kandi benshi bakenewe kurebwaho ese bashobora gutanga ibingana iki mu kibuga kandi mu gihe gitoya ubitwarana na competition rimwe na rimwe umutoza hari igihe bimugora ariko turebye mu mikino iheruka yagiye anabisobanuraho uhagaze neza kurusha undi ni uzajya mu kibuga
cyane ubwo ngira ngo nabarafinda nawe wagira ngo ku munsi weje yaratwumvaga ibyo twagwa tuti no mukoro ko abanyarwanda ko abanyamahanga barimo kugenda binjira cyane mu ikipe ya APR nurangara Désiré uzasigara arabizi kandi yabivuze cyane ubujya yibonye bari kubararo kwita abakinyi baza mu mwanya wawe ubanza kwibaza ikibazo ati baje kubera iki kwa ntashoboye cyanki baje kugira duhangane donc rero mu kinyamaze kwibaza ibyo bibazo namba yo harajya mu masaha 6 acagabanya akajyamane akajya gukora kugira abahatane koko kuko abasanzwe no mu kinyi mwiza bazanye undi mwiza muraheza mugakora ufise ibipimo byiza imbere y'umutoza akakina nicyo gituma rero nibaza ko bizofasha n'abahungu gutera imbere na APR burya ekipe irimo abakinyi kuri poste zose harimo abakinyi babiri babiri kandi basa nabanganya nivo iyo ekipe imeze neza kuko iyo hagize ugira ikibazo wunda akamusimbura baza ataki atacho kiboneka nibaza ko APR yubatse ekipe nziza uno munsi n'ikindi gipimo nyuma ya Vila n'ikindi gipimo ciza imbere yo kujya muri ama competition ya Afrika atwizere ko tuza kubona umupira mwiza tuza kubona n'abakinyi koko bazahatana ku mugabane wa Afrika. Nimana nakunda cyane ariko performance yabo bakinyi b'abanyarwanda nka kapiteni yo mugabo Claude wabaye man of the match and very much ebyiri. Urebye muri defense umusore witwa Yunus werutse kongera amasezerano. Ni bari abandi ba defenseri bazanye nibaza kugera ku kigero cyiza baraza kwitoranya mu kinana nabo ariko cyane cyane urako Yunus ahagaze neza. Umusore ukina kuri right back Byiringiro bona ku mpira awumva neza na muzungu yanamukomoje hoshe ubona ko ubwo sinibagiye na ruboneka Bosco hagati mu kibuga ni byiza ko abakinyi beza bo ku rwego rwiza nabo binjira muri APRC ariko bitarangiriraho ngaho bivuga ngo baraza direct binjira muri equipe ahubwo bigatanga n'umukoro nk'uko Désiré bikomozaga kuri abakinyi bandi basanze cyane ubwo ibindi ni ukubiharira isaha y'isaha 8 rero top bwo mukino uza kugutangiye tugahari minota 90 ikiza kutwereka uburi muri crise urumva cyane cyane kubijyanye na champion buriya champion ntago ari turno uburi muri crise cyane iyo wumva no mu mutwe wawe utegereje umusaruro kubakinye bashya mu ikipe ubwo tayari biba byacitse kuko biba bivuga ngo uryamye ku mushinga w'umwaka umwe ikintu cy'amere gitandukanye APR n'aya ma equipe nko muri imyaka 5 ishize APR ntigiryama ku mushinga w'umwaka umwe n'uruhererekane wowe ukaza ukavuga uti bampenze na basore nyamana n'abazigira nabibizigira bamanura rwose nabo bakabikunda bakambara amasengeri ariko ubuje guhangana na equipe imaranye imyaka sibyo yo yiyongera ibyo kuba amateri ni ibintu biba byoroshye ndetse no kuba professionnel turabibona turimo turabona muri iyi minsi uburyo muri champion twikundira kwirebera yabongereza ama equipe arimo agurisi nijuru aza guhangana na Manchester City Manchester City nabonye ageze ku rwego rwo kutagura n'abakinnyi barenze babiri umwe babiri ariko ikanga kabakubita kubera iki se muwe muza guhangana nayo yo iranforce ibyifite yabiteguye mbere urumva donc iranforce ibyifite igakomeza kuba ikipe iranforce ibyifite muri ubwo buryo rero yiri umuhangana n'umuntu uri mu gukomeza umushinga we wowe uhanganisha n'umushinga mushya ubundi buryo nta mahirwe biba biguha imbere ye cyaba rero ari bidasanzwe kumva ko kwirushanwa rije ryihuta ubu ngubu ku batoza batari bamara ukwezi uje urirayinga kubaje mu mushinga kurenza abawusanzwemo epi nta nicyo wabubaziza kuko baratsinze sibyo ahubwo wagejeje ubazamuyeho gatuka bageza ku rwego ukoresheje nabo bandi barimo bahangana nabo ubanza cyaba ari cyo gisobanuro kirahangaha dariko rero yarabyirinze we ku ruhande rwe ese ninda afite uri bukuremo Yunus na Clement uko barimo bakinana ninda afite uri bukuremo Ruboneka se uriya mupira Ramadhan arimo gukina bamukuramo uriya nduza kwicaza Gilbert baka niba wabaye indangare muzungu wari wagusimbuye mu Bugesera no bakaza kagusimbura gakina biriya
ubwicara nyine icara wige wa mugani wicaye wige abandi uko bagenda bazo uko bagenda basunika niko bagenda babona umwanya niba usimbuye uri Mamadusi ugatsinda igitego niba cyo mu gitondo hakaboneka icyuho urajyamo niba iminota baguhaye 15 uri Dauda ugerageza kuyitwaramo neza n'ubundi buraza gukomeza niba buri gihe wowe Swane usimbuye hariya inyuma uhita bongera ingufu mu bwugarizi ubwo nyine byiteguro zajya usimbura kugeza igihe uzagera ku rwego rwowe abatoza babibona ko hari umwe warushije aho ngaho ukinjiramo c'est comme ça ntago ari ukuza ngo baje uyu munsi umuntu avuye mu ndege ntiyari yamenya n'amazina nabo bakinana ngo yaje mu kibuga ngo kubera ko ngo avuye ikantarange cyangwa se ngo afite ibizigira bingana uko nguko cyangwa yatanzwe bingana gutyo ibyo byose ntabwo bikina hakina fitness hakina continuity hakina ubwumvane n'ikipe hakina amayeri y'abatoza bimworohera cyane mu basanzwe ari itsinda kurenza kubaka itsinda iyo ni logique icyo ni ikintu cyoroshye cyane kindi kandi burya rwose kubaja ari mushya kuba yatanzwe hisi n'ijuru kuba avuye muri ligi runaka kubagize nibiki ibyo byose ntacyo bimumara mu kibuga kimara mu kibuga no musaruro arimo atanga ibimenyetso by'umusaruro yatanga mu kibuga rero bibonerwa mu myitozo ni za GPS David yararimo atubwira nibwa bwumvane na bagenzi be mu myitozo rega twebwe tuba tutarimo ubundi bihita byikora sibyo igitutu rero kijya kiguma mu mitwe yacu ariko nitugera aho ngaho tunihangane ibyo abatoza barimo bakora tubaho umwanya cyane cyane ko nibyo bahemberwa banahembwa byinshi abatoza muri iyi minsi buryo ari mu bantu bahembwa byinshi ku rwego rwabo kandi kuri buri ekipe impamvu n'akazi kabo ubona gahabwa byinshi nuko bahabwa byinshi ariko mu gihe gito ntago baramba disi bahora bafunze ibikapu sesa iyo niyo logique ibindi ni mukanya ndatekereza tu abaza kubanza mu kibuga icyo kibazo cyabajijwe kirasubizwa n'ubundi turi muri studio nta kibazo tugifiteho donc c'est ibindi turajya kuba mano twamaze kumenya abanza mu kibuga ekipe ya APL FC izina rigendana na Rayon Sport goreka twite twerekeza no munzo yego yicaye hano